Anga twateguye ikiganiro kivuga ngo ibintu bitanu dukora bikubahisha Imana kugira ngo tumenye ibyubahisha Imana. Icyubahisha Imana cya mbere ni uko twayiramya. Icyubahisha Imana cya kabiri ni uko abantu babana bakundanye. Icya kane ni uko abantu bakubahisha Imana basangiza bagenzi babo impano. Icya gatatu rero ni uko abantu baharanira gusa na Kristo Yesu. Gusenga everyday, gusenga buri munsi. Nusenga uzanesha. Nunanigwa usenga uzaneshwa. Senga. Reka ngusuhuze nshuti ya gusenga everyday. Nizere ko umeze neza mu bisaza muri kumwe nanjye Mana Kiza Edouard turasuje abantu mu Rwanda tubashimiye tubabwira ngo Imana ibahe umugisha abantu kwikira gusenga everyday abantu baza ku mwanya wa mbere n'abantu bari mu Rwanda. Abaza ku mwanya wa kabiri n'abantu bari mu Burundi. Ku mwanya wa gatatu n'abantu bari muri Amerika. Hakurikiraho za Uganda na za Kenya n'ibindi bihugu ariko abantu bo mu Rwanda by'umwihariko turabashimiye tubabwira ngo Imana ibahe umugisha ari mu Burundi shalom shalom abo muri Afurika mwumva Ikirundi n'Ikinyarwanda ndetse n'Ikinyamurenge tubabwira ngo turakunda kwicara niya gusenga everyday abari muri Asia shalom shalom abari muri Europe shalom shalom abari muri Australia shalom shalom abari muri Amerika na Canada shalom shalom turakunda mu nshuti za gusenga everyday ni gusenga buri munsi n'usenga uzanesha ariko ndo no gusenga uzaneshwa senga nkuko umuntu kuri kamera ya gusenga everyday turi kumwe na Dr. Levera Pasteri Mazibire guraho Dr. Shalom shalom Imana iguhe umugisha watanga usenga Imana Imana turagushimiye turaguhimbaje kandi turi imbere yawe umwanya mwiza watugeneye kandi waduteguriye kugira ngo dusangize ijambo ryawe kuko isezerano ryawe ari uko wadutoranije nk'abatambyi b'ubwami ngishanga ryera kugira ngo twamamaze ishimwe ryawe waraduhamagaye dukura mu mwijima tugera mu mucyo wawe itangaza none urabyemeye ngo uyu mwanya mwiza w'ingenzi kugira ngo abatwumva bose kuri channel ya gusenga every day tubashe gusangira ibyo kurya byaraho duteguriye kandi bitubere imbuto itabara mu bugingo bwacu bashe guhindura amahanga yose kuko isezerano waduhaye ko ariyo nshingano yo guhindura abantu bose kuba bigishwa ba Yesu Kristo ndagushimiye ko ijambo ryeragira hose urisige amavuta rigira imbaraga zo kwemeza imitima y'abaryumva hirya no hino hatandukanye mu mpande ze nyisi mu migabane itandukanye mu bihugu bitandukanye bose bakurikira ubutumwa bwiza kandi babashe guhinduka bakizwe mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu Amena. Tugiye gutangira tusoma ijambo ry'Imana ryanditswe muri Yesaya 42 umurongo wa 8. Ni ijambo rivuga ngo ndi Uwiteka niryo zina ryanje. Icubahiro cyanje sinzagiha undi. N'ishimwe ryanje sinzariha ibishushanyo bibajwe. Anga twateguye ikiganiro kivuga ngo ibintu bitanu dukora bikubahisha Imana. Imana ubwayo ikunda icyubahiro cyayo kandi ikagikomeraho. Narizo mpamvu ijambo ryayo rivuga ngo Uwiteka niryo zina ryanje. Icyubahiro cyanjye ntabwo nzagihundi kandi n'ishimwe ryanjye sinzariha ibishushanyo bibajwe. Imana ikunda rero icyubahiro cyayo kandi igakunda ko n'abantu bakiha. Narizo mpamvu mu gitabo cyo kuva ibice 20 murongo waho wa gatatu kugeza kwa gatanu haravuga ngo ntukagire izindi mana mu maso yanjye ntukiremere igishushanyo kibajwe cyangwa igisa n'ishusho yose iri hejuru mu ijuru cyangwa hasi ku butaka cyangwa mu mazi hepfo y'ubutaka ntukabyikubita imbere kuko uwiteka imana yawe ndi imana ifuha nuvuga ngo imana ifuhira n'icyubahiro cyayo ishaka ko abantu bakiha ntibagihundi w'icyubahiro cy'uwiteka ntawe igisangiye nawe ahubwo ni icyayo bwite nizo mpamvu abantu baraguza babaza Imana kuko bafata icyo cyubahiro bakagiha undi muntu. Ahangaha rero ingingo ya mbere ihesha Imana icyubahiro ni uko twayiramya ubwayo, niyo ngingo ya mbere tukayiramya. Kandi icyubahiro cy'Imana na Satani nawe azi ko gikomeye ko kidahabwa, nizo mpamvu abarwanya n'ababarwanya ashaka kubasaba icyubahiro baha Imana. Urebye muri Matayo ibice byaho bine ku murongo waho wa 8 kugeza ku murongo wa 10 haravuga ngo Satani mu gihe cyo kugeragezwa kwa Yesu amujana ku mpinga y'umusozi muremure cyane maze amwereka ubutunzi n'ubwiza bwabwo bwuzuye isi aramubwira ati nupfukama ukandamya ibi byose ndabiguha kuko ari byo wabigabanye. Ahangaha rero icyubahiro cy'Imana Satani yashatse kuciba
anyuriye mu buriganya nibwo yabwiye Yesu ngo nupfuka mukandamya byose birabi byawe ariko Yesu yasubije nk'Imana aravuga ngo handitswe ngo uramye uwiteka wenyine kandi abikorera rubango uramye uwiteka kandi abari gukorera wenyine bisobanura ngo icubayo cy'uwiteka ntabwo gihabwe nubwo Satani yacifuje akanyurira mu nzira yo gushukana akajyana Yesu ku musozi aravuga ngo ubutunzi bwose bw'isi n'icubero cyangwa akabimwereka ati nupfuka mukanda byose birabi byawe yashakaga kugira ngo icubero cy'Imana agihabwe ariko ijambo ry'Uwiteka riravuga ngo ndirahiye nduwiteka icubero cyanjye sinzagihundi n'ishimwe ryanjye sinzariha ibishushanyo bibaje abantu bareme izindi mana bakorera imana zitavuga kandi zibajijwe mu ishusho bisi imana narizo mpamvu ya buryo imana ravuga ngo ishimwe ryanjye naryo ntabwo nzariha ibishushanyo bibaje ruvuga ngo kuramya imana ukayiha icubahiro cyayo birayubahisha mu buryo budasanzwe iyo ni ingingo ya mbere itubwere kukundu tugomba kubahisha imana tuyiramya niyo ngingo ya mbere abasengi bigirwa mane rero bashaka ko ibicubero cy'Imana abasengi bishushanyo bibajwe bashaka ko ibicubero cy'Imana nizo mpamvu Uwiteka yirahiye ngo ntukagire izindi mana mu maso yanjye kuko icubero cyanjye ni icy'Uwiteka niryo zina ryanjye kandi ntukaremere igishushanyo kibajwe cyangwa igisa n'ishusho yose iri hejuru mu ijuru cyangwa hasi ku butaka cyangwa mu mazi y'epfo y'ubutaka ntukabyikubita imbere kandi ntukabikorere kuko Uwiteka Imana yawe ni Imana ifuha nuvuga ngo Imana ifuhira n'icubahiro cyayo. Iyo ni ingingo ya mbere yerekana ko Imana igomba guhabwa icubahiro cyayo kandi ntizagihundi. Ingingo ya kabiri ituma twubahisha Imana nuko twakundana ni ikintu cya kabiri kigaragaza ko Imana yubahirizwa nuko isanze abantu bakundana yubahirizwa muri bo. Yohani igice cya 13 murongo wa 34 na 35 aravuga ngo mbahaye itegeko rishya mukundane nk'uko nanjye nabakunze. Aho nibwo abantu bazamenyera ko muri abigishwa banje ni mukundana. Iryo ni itegeko rishya Yesu yatanze. Noneho rero Imana ihabwa icubahiro nkuko byanditswe muri Matayo igice cya 18 murongo wa 19 kugera kuri 20 havuga ngo aha babiri bari bakabahuje umutima icyo bazasaba cyose bazagihabwa na data ariko hepfo ku murongo wa 20 haravuga ngo aho babiri bari cyangwa batatu bateraniye mu izina ryanjye nzaba ndi hagati yabo nuvuga ngo aho babiri bari cyangwa batatu bateraniye mu izina ryanjye nzaba ndi hagati yabo rwango abantu ye Imana yemera kuba hagati yabo n'abantu bakundana nko ijambo ryawe rivuga ngo aho babiri bari bicaye kandi bakaba bahuje umutima ariko ijambo ry'Imana rivuga Matayo 18:19 nibagira ico basaba cyose mu izina ryanjye bazagihabwa na data ni Yesu wavugaga ayo magambo rwango abantu bakundana bihesha Imana icubahiro nayo ikagaragara hagati yabo iryo ni ijambo rikomeye cyane n'anizo mpamvu ikintu cy'urukundo ni ikintu cy'ingenzi cyane hagati y'abana b'Imana. Hariya muri Yohana ya mbere igice cya 4 umurongo waho wa 8 aravuga ngo udakunda ntabwo azi Imana kuko Imana ari urukundo bwayo. Udakunda ntabwo azi Imana kuko Imana ari urukundo. Ariko hari mu Bagalatiya 6:6 umurongo wa 10 aravuga ngo mugirire neza abantu bose ariko cyane cyane abo mu nzu y'Imana. Imigani rero 19:17 aravuga ngo ubabariye umukene abagurije Uwiteka ruvuga ngo ahantu hari urukundo ahantu abantu bumva bakundanye abo bantu Imana irabegera kandi kubahirizwa muri yo niba icubahiro cy'Imana tucuzuza iyo dukunda bene data. Ibyakoze ni mu gice cya kabiri hahora ku murongo wa mbere haravuga ngo ni ku munsi wa Pentekote bari mu mwanya umwe bari hamwe mu mwanya umwe kandi bahuje umutima bari hamwe mu mwanya umwe kandi bahuje umutima nuko umuriro watunguye vuye mu ijuru bisobanura ngo iyo abantu bicaye hamwe bakaba bari mu mwanya umwe bakaba bahuje umutima rwa ngo bicaye hamwe mu nzu imwe. Ikindi cya kabiri bari mu mwanya umwe
Ngo bazanwe n'umugambi umwe kuko batagira amacakubiri ariko kandi bakabahuje umutima n'amacakubiri ari hagati ya mu mitima no mu bitekerezo abo bantu bubahisha Imana kandi kagaragara hagati yabo ico bifuza cyose kikabageraho cyaba ico basabye cyaba ico bifuza bapfa kubahuje umutima aho babateraniye hose Imana irubahirizwa kandi ikagaragaza kwihari narizo mpamvu yo basabye bahuje umutima icyo bazasaba cyose bazagihabwa na data wo mu ijuru nta gushidikanya ahangaha rero ko abantu bakundanye baba bagaragaje ko Imana iri hagati yawe icyo ni cya kabiri cyubahisha Imana icya mbere cyubahisha Imana nuko abantu babaho bayiramya icya kabiri cyubahisha Imana nuko abantu babaho bakundanye kuko Imana ubwayo ni urukundo abantu bakundanye baba bari mu rukundo rw'Imana kandi baba bari mu Mana Ingingo ya gatatu rero yerekana ko twubahisha Imana kubahisha Imana nuko twaharanira kuba twasana Kristo. Ahanga ijambo ry'Imana mu Bafilipi gice cya 2 umurongo wa 11 haravuga ngo mwuzure imbuto zo gukiranuka ziheshwa na Yesu Kristo kugira ngo Imana ishimwe kandi ihimbazwe. Mwuzure imbuto zo gukiranuka ziheshwa na Yesu Kristo kugira ngo Imana ishimwe kandi ihimbazwe. Angaha rero kongera kubahisha Imana ku ngingo ya gatatu iyo tugira imbuto zo gukiranuka mu buryo bwo gusana Yesu dushakisha ukuntu twasana Yesu Yohana ya mbere gice cya gatatu umurongo wa kabiri kugeza kwa gatatu aravuga ngo bene data bakurwa uko tuzasa ndi kurerekanwa ariko Yesu niyerekanwa tuzasana nawe kandi tuzamureba ukwari ijambo ry'Imana ravuga ku murongo wa gatatu ngo ufite ibyo byiringiro yiboneze nkuko nawe aboneye abantu benshi bumva bashaka gusana Yesu ariko bakagorwa no kwiboneza ariko ijambo ry'Imana ravuga ngo uko tuzasa ndi kurerekanwa ariko Yesu niyerekanwa tuzasa nawe ufite ibyo byiringiro nawe yiboneze nkuko na Yesu Kristo aboneye angaro mu Filipini zo bavuze ngo mwuzure imbuto zo gukiranuka ziheshwa na Yesu Kristo kugira ngo Imana ishimwe kandi ihimbazwe bigaragara ko Imana ihabwa icubahiro anga Imana ihabwa icubahiro iyo dushize imbaraga zacu kugira ngo n'imitima yacu kugira ngo duse na Yesu abantu iyo bashaka gusa na Yesu bahesha Imana icubahiro barayubahisha ubwo icya mbere rero nuko twayiramya icya kabiri nuko twaba twakubahisha Imana dukundana tugakunda bene data ariko icya gatatu nuko twaharanira gusa na Yesu tugasana Kristo nibwo twubahisha Imana Ingingo ya kane rero yerekana ko tukwiriye kubahisha Imana nuko twasangira n'abandi impano Imana yaduhaye. Hari impano z'ubwoko bubiri. Hari impano zo mu buryo bw'umwuka n'impano zo mu buryo bw'umubiri. Hano haravuga ngo dusagize abandi impano zacu Imana yaduhaye zaba ari impano z'umwuka cyangwa zaba ari impano z'umubiri. Kumpano z'umwuka nuko umugani wanditswe muri Matayo 25:14 kugera 30 aravuga ngo bisa nka umugani waho umutunzi cyangwa se umuntu yagiye mu mahanga yagiye mu rugendo agasihamagara bagaraguwe akabasigira amataranto uwa mbere amusigira italanto 5 uwa kabiri amusigira italanto 2 uwa gatatu amusigira italanto 1 maze aragenda Waundi wahawe 5 arazigenza kuramwe izindi 5. Waundi wahawe 2 arazigenza kuramwe izindi 2. Waundi wahawe 1 arayitaba. Bisabonura ko adashaka gusangiza impano n'abandi. Ubundi yo bavuga ziratarandu bashaka kuvuga ni mu mpano z'umwuka. Abantu bafite impano z'umwuka bari bakwiriye kwishimira kuzisangiza abandi kuko ni Imana yazihe bahereye ubuntu. Bakwiriye kwishimira kuzisangiza abandi. Wahawe 5 azisangiza abandi azibyazamo izindi 5 wahawe 2 azisangiza abandi n'uvangwa arazigenza zibamo izindi 2 ariko wahawe 1 arayitaba agiye gusubiza amagambo aravuga ngo narinzi kuri umunyamwaga ndayihisha ndayitaba abwira Yesu ariko Yesu aravuga ngo kwari uzi ko nsarura ibyo ntabibye ngaho n'ikibyo ntagosoye ntiwari kwiye kwiha ushoboye kuyigenza
naza akayimpana n'inyungu n'abantu bagira impano z'umwuka bakagiririsha ari bagenzi babo bakifuza kumva bazigumana bo nyine umuhanuza kumva mu iteraniro yahanura wenyine uvuga indi bakumva azivuga wenyine ukora ibitangaza asengera abarwakumva yabikora wenyine uyu mugani nibo wahawe nubango abantu bahawe imana ntibishimire kuzisangiza abandi ahubwo bagashaka kuzipfundikira bakazigumana bose ugasanga bagiye gusa na wa wundi wasigiwe italanti imwe akagenda akayitabika ariko Yesu yaravuze ngo iyo itanga ushobeye kuyigenza akayigenza nagaruka akayimpana n'inyungu ni ukuvuga ngo impano twahawe nuko twazibyaza umusaruro tuzisangiza bagenzi bacu kuko twakwishimira ko abantu benshi bahanura tukishimira ko abantu bose bakora ibitangaza mu itorero niba koko bituruka ku Mana ikintu gituruka ku Mana ntaho cyari gikwiriye guhishwa ngo gitabikwe kigirwe ubwiwe oya anga impano twahawe nizo zigeranya na ziri ataranta ari kuriya rero utarashatse gusangiza iri ataranta imwe aravuga ngo narinzi kuri umunyamwaga narinzi ko usarura ibyo utabibye narinzi ko unikibyo utagosoye ariko aramubwira ati wa mugaragu mubi we kwa ruzi ko ndu umunyamwaga ntiwari ukwiriye kwihukwiriye gushobora kwigenza nagaruka akayimpana n'inyungu ariko wa mbere wari wahawe eshanu yaramubwiye ngo wa mugaragu mwiza we injira mu bwami bwa data wa kabima aramubwira ngo wa mugaragu mwiza we ngwino winjire mu bwami bwa data ariko ngo wahawe akayitaba aramubwira ngo wa mugaragu mubi we izo mpamvu icubahisha Imana nuko twasangiza impano zacu nabandi uyu nguyu rero ntabwo yabishoboye rayitabitse ubwo nokuvuga ngo yinjira mu muriro wa satani aho bazarira no guhekenya menye aba niko nabahawe impano batifuza kuzisangiza abandi bazamera ariko ku mpano none dusangira z'umubiri angaha twahawe n'Imana nazo zubahisha Imana rizo mpamvu rya jambo rivuga ngo ugira impumuke ndabagurije uwiteka Imana nayo izamwishurira angaha muri Matayo 25 ku murongo wa 31 kugeza 36 haravuga ngo ubwo umwana w'umuntu azagaruka mu bwiza bwe azanye n'abamarayika be aje mu cubahiro cye amahanga yose azateranira imbere ye maze abarobanure nk'uko umungera arobanuye intama mu ihene ijambo ry'Imana riravangwa azabwira abari iburyo bwe b'intama ngo muzabo data yahawe umugisha kuko intama zizaba ziri iburyo abihene bagiye ibumoso none havuga ngo muze abo data yahawe umugisha muragwa ubwami bw'iteka mwatunganirwe kuva kukuremwa kw'isi nari nconje muramfungurira nari nambaye ubusa muranyambika nari ndi umushitsi murancumbikira nari ndi mu nzu y'imbe muransura nari ndi mu ivuriro muza kundeba anga aravuga ngo nari mfite inyota mumpa icyo kunywa nari nambaye ubusa muranyambika nari nconje murangaburira anga ni ugusangiza impano Imana yaduhaye na rubanda byubahisha Imana bizanyura mu rubanza nokuvuga ngo abakoze nk'ibyo ijambo ry'Imana ravuga ngo abari bumoso bazaja mu muriro wa Satani wabatunganirijwe ariko bariya yabwiye ngo nari nambaye ubusamuranyambika nari mfite inyota mumpa icyo kunywa nari nshonje muramfungurira nari umushitsi murancumbikira nari ndi mu bitaro muranza kundeba nari ndi mu nzu y'imbehe muza kunsura abangaba ngo bizabatangaza kuko bazavuga ngo twakubonye ryari ariko Yesu ijambo ry'Imana ravuga ngo yarabasubije ngo cyagiye mwakoreraga nk'ibyo babandi bato bari hagati yanyu ngo burya nje mwabikoreraga nuvuga ngo ikindi cyakane gihesha Imana icubahiro nuko dusangiza impano zacu na rubanda zabize umwuka cyangwa zabize umubiri muri Yohana ya mbere igice cya 3:17 haravuga ngo umuntu wahawe ubutunzi bw'isi wagira umugisha agahabwa ku butunzi bw'isi akitegereza mugenzi we akamubona kwakenye akamukingira imbabazi ijambo ry'Imana ravuga ngo mbese yavuga ngo urukundo rw'Imana rwigeze ruhagarara muri we rute nta gihe urukundo rw'Imana rwageze muri we kuko atabashije kugirira impuhwe abo bakene abo bato bari hagati yawe muri Matayo 19:1 haravuga ngo umutunzi yegera Yesu muzindi za veri muzindi za sinobutike aravuga ngo ni umukire ahandi ngo ni umutunzi ariko byose ni umuntu ukomeye asanga Yesu
ashaka kumaza iby'ubwami bw'Imana vango mwigisha mwiza ngo girende kugira ngo ndabwo ubwami bw'Imana vango nyitiki mwiza ntabwo ari uko Yesu yanze kwari mwiza ahubwo nuko yanze kugaragaza kwigereranya n'Imana ariko Yesu ni mwiza none aravuga ngo uzamategeko ntukice ntukibe ntugasambane ntugashinje mugenzi wa binyoma uba Yesu nanyo karavuga tuto twose kuva mu bwana narabyubahirije agiye kugenda Yesu aragaruka aravati niba ugaragara kutunganye niko ijambo ryanditswe ku murongo wa 21 wafata ubutunzi bwawe ukabugura maze amafaranga ukayabakene abonye aho yanyuze ijambo ry'Imana ravuga ngo arababara kuko yabubonye avunitse ntabwo yabashe kwakira igitekerezo Yesu amubwira oya ntabwo yabashe kucakira Yesu yashaka kumwereka ko niba ashaka kugaragara ko atunganye imbere yo Imana yafata ubutunzi bwe akabugurisha agaha amafaranga abakene akaza akamukurikira akaraga ubwami bw'Imana ariko Yesu ntiyavuze ko tuzaraga ubwami bw'Imana ko twagurisha ibyacu byose ngo tubihe abakene oya ahubwo Yesu yashatse kwerekana ko niba Imana yaraguhaye ubutunzi bw'iyisi ukabusangiza rubanda ntabwo wabutanga bwose ariko ugatabara ababukeneyeho ijambo ry'Imana riravuga ngo ibari zahabwa icubahiro kandi uzahabwa ingororano ugeze mu ijuru ahangaha rero abantu bagira ubutunzi bw'impano z'umwuka bakawisha bakabutaba abantu bagira ubutunzi bw'iyisi bakagombye gusangiza rubanda rurimo abakene kugira ngo Yesu azavuga ngo azavuge ngo cyagiye mwatabaraga rubanda rugufi ruri hagati yanyu burya nje mwahaga ni ukuvuga ngo ufite ubutunzi bw'iyisi ni umugisha ukomeye ishobora kugutangaho ariko umuntu ufite akaga aho Yesu yabwiye ngo icoroshe ni uko ingamiya yakwinjira mu nzuru ry'urushinge kuruta ko umutunzi yakwinjira mu bwami bw'Imana ni ba bandi bagira ubutunzi bw'iyisi Imana yabahaye bakanga kubusangiza abandi bakabupfundikira bakabutaba ntibugira abo bugaburira ntihagire ubifuriza umugisha kuko babigize ubwabo bonyine kandi baraguhawe n'Uwiteka abantu benshi rero barataba ntibatange abantu benshi ntabwo bazi kugenza impano Imana yabahaye nizo mpamvu ahangaha twubahisha Imana iyo dusangiza abandi impano Imana yaduhaye kuko bizanyura mu rubanza hara muri Petero ya mbere kana umurongo wa 10:11 aravuga ngo dusangize abandi impano zacu Imana yaduhaye zabize umwuka zabize umubiri izo umwuka abantu barazipfundikira ntibazisangize abandi ariko imirimo Imana yaduhaye yabiyo mwitorero izahabwa agaciro Yesu nagaruka mu bwiza bwe ari uko yagize abantu ikura mu byaha ikabageza kukugakiza nuba ngo twayisagije abandi irabakiza nico cubahisha Imana gupfundikira ivuga butumwa nturibwira abandi ngo bahinduke iryo vuga butumwa nta musaruro ifite kuririmba abantu batazakizwa uko kuririmba nta musaruro gufite bisa na ya taranto yatabitswe igapfundikirwa ingingo ya gatanu rero yerekana ukuri dukwire kubahisha Imana dukwire kubahisha Imana tuyibwira abandi hariya muri Timoteyo ya kabiri igice cya kabiri aravuga ngo icyo wanyumvanye ni Paulo yabwiraga umugaragu Timoteyo aravuga ngo ibyo wanyumvanye imbere y'abahamya benshi uzabibwira abantu bo kwizerwa babasha kubyigisha abandi nubanga Imana ihabwa icubahiro iyo twumvishe kuri yo twabasha kubigeza hariya ku bandi bivuye mu nshingano ikomeye Yesu Kristo asigiye abigishwa muri Matayo 28:18 kugera 20 aravuga ngo nahawe ubutware bwose mu ijuru no mu isi nuko mugende muhindure abantu bose kuba abigishwa banjye mubatiza mu izina rya Data twese n'Umwana n'Umwuka Wera kandi mubibutsa ibyo nababwiye byose dore nanje ndi kumwe namwe kugera ku mpera y'isi ahangaha inshingano ikomeye Yesu Kristo yatanze niyo gusangiza abandi kumenya Imana tukabigisha kumenya Imana hariya mu Baroma igice cya gatatu umurongo waho ni wa karindwi haravuga ngo nubwo twaba tudashoboye kubwiriza abantu bakatwita abanyabinyoma kuko abantu batebera ubutumwa bwiza babasha bayita abavuga butumwa abajya binyoma ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo niba ibinyoma byanje bituma izina ry'Imana rirushaho kumenyekana
kandi bikayihesha icyubahiro. Nafatirwa iki nk'umunyabyaha niba ibinyoma nakoresha mvuga ubutumwa byabasha gutuma izina ry'Imana rimenyekana? Ese ni gute nafatwa nk'umunyabyaha kandi nigisha abantu kumenya Imana? Angaha rero mu Bakorinto ba kabiri igice cya 10:5 haravuga ngo dukubita hasi ikintu cyose cyishire hejuru kurwanya kumenya Imana, tugafata mpiri ibitekerezwa mu mitima kugira ngo tubigomorere Kristo. Ngo dukubita hasi ikintu cyose cyishire hejuru kurwanya kumenya Imana n'impaka zose, ariko tugafata mpiri ibitekerezwa mu mitima tukabigororera Yesu Kristo. Anga niyo nshingano twahawe kugira ngo twubahishe Imana. Nuko ubutumwa bwiza twahawe twumvise twabusangiza abandi, niyo nshingano ikomeye. Abantu baririmba bakiririmbira ubwabo ntacho bimaze, ntabwo abashaka gusangiza ubutumwa bwiza bahaye, kuko kuririmba nabwo ni impano yivuga ubutumwa. Angara umuntu uvuga ubutumwa Imana ihabwa icubahiro yabashe gusangiza abantu. Angara avuga ngo dukubita hasi ikintu cyose n'impaka cyishire hejuru kurwanya kumenya Imana, kandi dufata mbere ibitekerezwa mu mitima tukabigomororera Yesu Kristo. Imana y'abantu banze kuvuga ubutumwa ubwayo irabuvuga kandi ikoresheje abantu. Imana yashatse kwimenyekanisha mu gihugu cy'Abakarudaya ibaburoni, ariko kuriya gutuma no kwemera ko batatana Abayuda kwari kugira ngo babashe kuzamamaza iyo mana itazwi mu gihugu cy'abanyamahanga. Bagezeyo koko barayihamya, Imana iramenyekana. Usomye hariya muri Daniyeli igice cya 3:29 kugeza 30, Imana yabashe kumenyekana kubera kwihangana n'ubushizi bw'amanga bwa bari abasore b'Abaheburayo. Hari umwami Nebukadeneza nibwo yavuze ngo umuntu wese wo mu gihugu cyanje yubahe Imana ya Danieli, yubahe Imana ya Sadraki na Meshaki na Abednego, kandi ahindire umushitsi imbere yayo. Nubango yari yemeye ubutware bw'Imana nubwo bari bafite izindi mana, ariko bari bamaze kwemezwa barebye kubitangaza Imana yari imaze gukorera bari abasore batatu mu itanura ry'umuriro rw'urumana. Bari mabaze bondi kwerekana ubutwari maze bibera igitangaza ku banyamahanga, maze abanyamahanga ubwabo bemera ko Imana y'Abayuda ariyo mana ku izindi zidashitse. Nibwo yategetse ko abo mu gihugu ce bose bakwiriye kubaha Imana yabariye abasore. Ni ukuvuga ngo umugambi w'Imana kugira ngo Abaheburayo baje Babuloni kwari kugira ngo baje kwimenyekanisha. Bamaze y'imyaka 70 muri ya myaka 70 barahagarara bashikamye, ntibiyandurisha iby'ibwami babibaburoni, ariko batari abibaburoni. Ni ukuvuga ngo natwe turi mu isi n'ubundi y'ibyaha, ariko kuba mu isi y'ibyaha ntibisobanura kuba umunyabyaha. Babuloni yashushanyaga isi y'ibyaha, ariko abagiye i Babuloni bose ntabwo bubahirije amabwiriza y'Abakarudayi i Babuloni. Natwe rero dushobora kuba turi mu isi ahangaha turabimana, ku ijambo ry'Imana bavuga ngo turabimana muri Yohana ya 1:5-19 ngo ariko isi yose iri mu mubi. Ni ukuvuga ngo twatumwe n'Imana hano ku isi kaba ambasaderi b'Imana tuvugira ijuru hano ku isi. Ariko Yesu mu isengesho rye Yohana 17:17 yaravuze ngo simvuze ngo bakure mu isi, uturutse kuri 15 aravuga ngo simvuze ngo bakure mu isi ahubwo bakize umubi bagume mu isi bahanganye n'izazane by'isi, bahanganye n'ibitero by'isi, ariko ubarinde kuzagambanira ubwami bw'Imana bari hano ku isi. Nubari nkuko twahamagawe n'Imana kugira ngo dukorere hano ku isi, ariko twamamaze ishimwe ryayo hano ku isi. Ntabwo ari uko turabisi ariko tuyituyemo. Tugomba kwamamaza rero ishimwe ry'Imana kugira ngo nabisi nabo babone Imana yo mwijuru dusenga iruta Imana zabo, bategeke isi nabo ngo bemere Imana y'Abasadura kane Meshake na Abednego. Imana yacu dusange kugira ngo tumenye ibyubahisha Imana. Icyubahisha Imana cya mbere ni uko twayiramya. Icyubahisha Imana cya kabiri ni uko abantu babana bakundanye, kuko hari isezerano ryo mu ndirimbo ya 337 bavuga ngo ni byiza kureba b'Imana baterana bakundanye. Bavuga ngo ni byiza kureba b'Imana bateranye bakundanye,
aho babiri bariro cyangwa batatu bateraniye mu izina rya Yesu kandi bakaba bahuje umutima Imana igaragara hagati yawo. Icubahisha Imana cya kabiri nuko abantu baje barabana igihe cyose bakundanye. Icya gatatu rero nuko abantu baharanira gusana Kristo Yesu bakabiharanira nkuko ijambo ry'Imana ravuga ngo utwuzuze imbuto zo gukiranuka kugira ngo Imana ishimwe kandi ihabwe icubahiro. Angaha abantu bakabiharanira kuko abantu nibasa na Yesu bazarushaho kwiboneza nkuko nababoneye, maze Yesu nagaruka mu bwiza bwe azabashe gusanga arabera bakwiye kumusanganira. Nica gatatu n'uguharanira gusana Yesu. Ica kane nuko abantu bakubayisha Imana basangiza bagenzi babo impano zabize umwuka zabize umubiri, birategetswe ngo abantu bazisangize bagenzi babo. Mu itorero uwahaye impano akayisangiza bagenzi be, haba mu iteraniro uwahaye impano akayisangiza bagenzi be, yaba iy'umubiri cyangwa yaba iy'umwuka, dutegetswe kubisangiza bagenzi bacu kugira ngo tubibere kubahisha Imana. Abatabisangiza nabo bagenzi be bamera nka wa wundi wahaye italanta imwe akayitaba. Ni ukuvuga ngo twubahisha Imana dusangiza impano zacu rubanda, iz'umwuka n'iz'umubiri, kandi twubahishe Imana tuyibwira abandi. Twumvise ukuntu kubwira Imana abandi biyihesha icubahiro kugira ngo abanyamahanga nabo batange ubuhamya ko Imana yonyine ariyo Mana nyamana kandi iruta izindi mana. Hari Imana abantu bose baramya kandi amahanga yose agira imana zabo, ariko iyo Imana yigaragaje abantu bagahagarara bashikamye bakavuga ukuri kandi bakemera kurenganizwa gukiranuka, bigira igihe abanyamahanga batangira kwihana bakavuga ngo Imana y'ukuri ni iriya Mana tubwirizwa, ni Imana ya Basadurake na Meshake na Bedenego, niyo Mana. Abantu bose rero bayigane bayiyoboke, none abanyamahanga batayemeraga bagatangira kuyikundisha rubanda. Imana idusange kugira ngo ibi bintu bitanu tubyubahirize, kugira ngo twubahishe Imana kandi tubimenye neza, kugira ngo Imana ihabwe icyubahiro, haba muri twe no mu miryango yacu no mu materano duteraniyemo no mu matorero yacu, mu izina rya Yesu Kristo, amena. Reka pasi tugushimire tukubwire ngo Imana iguhe umugisha. Reka dushimire umuntu yabanye natwe tukumurika tukubwire ngo Imana iguhe umugisha. Reka dushimire umuntu yakanze subscribe cyangwa yakoze sabone. Nawe ushobora kuba ubwa mbere ugeze kuri gusenga Eve, tugusaba ukanda subscribe cyangwa ukora sabone. Kandi tugusaba gusharinga kino kiganiro cyangwa kugeza ku nshuti yawe kino kiganiro, uzadufashije kwamamaza ubutumwa bwiza. Pasi turagushimiye, sinzi uko wakongeraho. Ni channel ya gusenga everyday twamamaza ubutumwa bwiza. 0786656962 kuri channel ya gusenga everyday 0786656962. Murakoze kutugana kuri channel ya gusenga everyday. Imana ibahe umugisha. Mwasenga Imana. Mana turagushimiye, turaguhimbaje kubwo ijambo ryawe. Reka ijambo ryawe ritubere itabaza rimurikira ibirenge byacu. Reka ijambo ryawe ritubere imbuto itabora. Reka ijambo ryawe rituyobore kandi ritubere umutsima w'ubugingo. Ababyumva bose bari mu mahanga yose bakumva ubutumwa bwiza baje guhindurwa nabwo, kandi izina ryawe rihabwe icubahiro kandi ryubahirizwe muri twe, mu izina rya Yesu Kristo. Amena. Gusenga everyday. Gusenga buri munsi. Nusenga uzanesha. Nuna negwa usenga uzaneshwa. Senga.